Yes, my man. Ah, ah, wambaza nta kibazo. Cyerekeye iki? Apo Ikinyarwanda nta rwikekwe. Wowe erega ibyerekeye indimi jya umbaza nta kibazo. Apo guhimbaza no kwiganzura mu ruhe rurimi? Kinyarwanda. Ah, nasi ubwo ikitumvikana ni iki aho ngaho? Kwanza reka duhere ku guhimbaza. Guhimbaza. Humbaze guhimbaza harimo ijambo igihimba kameme. Rero igihimba, guhimbaza nturumva ni ukwambara ubusa hejuru ku gihimba. Nawe ubwo ikitumvikana icyo utari kumva aho ngaho ni iki? Aha, naha reka nguhe urugero, reka nguhe urugero. Fata ijambo ikibuno. Iyo wambaye ubusa ku kibuno bavuga ko wabunuje. Kubunuza ikibuno, ikibuno kubunuza. Ubwo rero n'ibindi nabyo ni uko. Igihimba guhimbaza, kwambara ubusa hejuru ku gihimba. Gusa na n'ubu ntabwo urabyumva, ubwo se ubwo noneho wowe aha ngaha reka nongere nguhe urundi rugero noneho. Urabona inda yitwa tumbo mu Giswahili, tumbo. Iyo wambaye ubusa ku nda niho bakuye kubyita gutumbaza, tumbo gutumbaza, kwambara ubusa ku nda. Inda wambaye ubusa bavuga ko watumbaje. Biva kuri iryo jambo tumbo. Wabyumvise noneho? Aya, kugira nemere ko wabyumvise nawe mpa urundi rugero twumve. Aha! Okay. Ni ukuvuga ngo urabona iyo uri ku zuba wambaye umutwe wambaye ubusa, agahanga kanamye nta ngofero wambaye, bavuga ko wahangaje. Agahanga guhangaza, aha urumva ko watangiye kubyumva sha. Ni uko nguko. Agahanga guhangaza, wambaye ubusa ku gahanga. Harya irindi wambwiriye? Ndakwemeye, irindi wambwiriye? Aha, kwiganzura. Ah, po, kwiganzura rero quand même par conséquent d'ailleurs pourtant même urumva ko cya gihe icyondo cyakugiye mu kiganza ukacyikuramo, nibwo icyo gihe uvuga kuri kwiganzura. Ahubwo se nabyo ni kubyumva gute? Reka nguhe urundi rugero noneho. Fata urukweto. Iyo rwagiyemo ibyondo uri kubikuramo. Ntuvuga se kuri kwikwetura, urukweto gukwetura. N'ibindi rero icyondo cyakugiye mu kiganza kugikuramo, kucyikuramo ni ukwiganzura. Aha, apo bino byose ubyumva urumva ko nk'uko ubivuze iyo cyagiye mu kirenge honyine, cyagiye mu kirenge honyine nyine nta nkweto wambaye. Icyo gihe uri kucyikuramo uvuga kwirengura. Icyondo cyagiye munsi y'ikirenge ni ukwirengura. Bityo rero iyo cyagiye mu kiganza, ubwo kugikuramo buri kwiganzura. Nawe sha ibyawe nawe ariko uzagenda ubimenya. Ariko utuntu nk'utwo ujye utwandika. Ujye utwandika sha. Natwe nibwo twabyizamura kugira ngo tugere aha ngaha. Hari ikindi kibazo? Sawa, ubasuhuze turi kumwe wangu. Sawa.